urambaza ibyo kubaka urugo rwiza ngira ngo baranga bariho ni hari byitwa ngo pasi pasi ni iki rero pasi ni iki ni wowe bivuze yego yiruka mu rungano vuba ni kwa kundi wenda ushobora hari giye nk'umuntu aba yarakundanye n'umuntu kubera ko tutagikundana nka moha mugenzi wanjye w'inshuti yanjye ariko muri iyo mikundanire yanyu cyangwa se mwarekeye iki gukundana kibumva kiba gihari hanyuma se muri iyo mikundanire twananiranywe nka guhunda imuntu cyangwa se akaba ari umuntu muzi ibyo wananiwe rero nibyo uha abandi yego w'inshuti bisanzwe wangiza ukamuha inshuti yawe hari ikindi rero na urubyiruko rwambwiye cyitwa pasi ubwo nari nkurikirana kuri ibi ngibi kugira ngo mbyibaze nk'umushakashatsi urubyiruko muri ya mibanire wahoze umbwira cyangwa no mu kigisho cy'ubushize wakomojeho bajya kwibanira bakiryohereza cyane niyo mvugo bakoresha kwiryohereza ubwo urumva ibyo bagira bagira nk'ibyo abagabo n'abagore bagirana kandi igihe kitaragera ibyo rero byitwa gusukongera amata kandi amata ntasogongeza hanyuma bamara gushira namubuntu kumara namubuntu yaraguhaze kaguta ntaho mu gihuriye yewe ibyo twagize byaragizwe reka rwose twe guhemukirana na mugenzi wanjye cyakora ndagushimira pe waranyohereje nagira nakuryohereje twararyoheje reka rero wigirire mu yawe nzira nanjye nigire mu yawe nzira cyakora nimbona umuntu nzamuguha tu nawe nimbona umuntu uzamumpasa uzamumpasa ngo nibyo bita pasi kama pasi rero nyumvira rero iyo mijogorore muhanye ubwo se noneho ko nababwiye ku bijyanye no kurongora na kababwira yuko iyo urongoranye n'umuntu aba ariko aba akugiye mu ntekerezo nawe ukamujyamo abo bantu bose wibitsemo igihe wongeye gusubira muri uwo musabano ko bazagaruka mu bijyanye n'intekerezo ibyo bita image mentale iyi mudasobwa ntabwo isobwa ihita itangira kugereranya umuhuro n'undi cyane aho byabaga bimeze bitya aho ibyo bishusho byose bikakuzengurukamo nibwo ujya kubona ugasanga rero no mu byo kubaka urugo abantu barananiranwe barabyina amanyurane umwe aragira vuba arihuta cyane undi byamunaniye nta n'agatege nta kabaraga nta gajyuye undi bakabyina amanyurane ejo hakavamo gucana inyuma bakongera bakajya gusubira hahandi niho bakubwira ngo aho yanyuze ntihanyura urwango bivuze ngo ni ibintu abanyarwanda batapfaga kugeza gute gukinisha none se nidutaka rero ngo rubyiruko ingo nziza ngo zirihe dukwiye no kureba turimo kunyura mu zihe nzira kugira ngo tuzigereho bantu bakuru namwe mudukurikiye nimuzirikane ko uru rubyiruko murimo kwangiza ubwo ndavuga abantu bitwa ko ari bakuru mu myaka wenda banubatse n'abagabo n'abagore ariko ahubwo bigomba tutwana dutoya tutaranubaka agakobwa keza kaba ari uko umugabo ufite amafaranga umugore mwiza nawe uwo ari we wese aba yarashatse cyangwa umukobwa akaba ari uwo muntu umeze atyo ubwo se murumva mutarimo kwisenya ejo se abana banyu bazashaka abandi abuzukuru banyu bazashaka abandi mwamaze kumaramo ubuntu uzasanga rero umwana agiye gusangira umugore na se umukobwa asangire umugabo na nyina ibyo se ni ibintu by'u Rwanda urumva rero mbere na mbere ikintu cyabanzaga ni Imana kandi iyo Imana iri mu bintu ibyo bintu byose ntabwo bizamo izo nzira zose zo kuyobagurika ntabwo zizamo uwo mwijima nirwo rwijiji ntabwo bizamo nibije bireyuka kuko barakubwira ngo insinzi se ni iyihe niba harimo amateka zandaguze gatanga insinzi kubazima mu ncamake kuvuga ngo mu muco wacu mu kinyarwanda iby'i Rwanda i Rwanda kandi ni mutima iby'i Rwanda ni ibitajorwa ibyo utabonamo mugayo na muto nuko kubaka urugo ruzima ntabwo ari umushinga kubaka urugo ndetse ntabwo ari umushinga w'umuntu urugo si urukinirwamo urugo ni umushinga w'Imana ubwayo niyo mpamvu ari ibibazwa rero ko uyu mushinga ari uwawe Imana y'i Rwanda butwereze turuge turorere iyi miryango izahura ntizahuza none ukabona ukajya mbere cyangwa ntujye mbere uyu muntu azaturangira umuntu muzima cyangwa nawe ni igice cya micaca noneho undi muntu rero wabarizwaga ni umukwe mukuru
mukwe mukuru wa wundi ujya gusaba cyangwa gasabwa aba bantu nibo bakomeza kuba hafi yingo n'umushingira yego iyo ugize amahirwe uwakurangiye akaba yaba n'umu w'igitsina gore ashobora no kukubera n'umushingira abo bantu ngaho bantu mwese mwubatse ingo nimusubize amaso inyuma mumbwire abo bantu mufite abariho mumbwire nicyo babamarira ikibazo kibaye cyavutse mu rugo rwanyu nako ahubwiye kivutse kuko biravuka nababwiye ko nta rugo rubura ibibazo cyane niba munaniwe kubyikemurira niba nde mwakwiyambaza aho ngaho ubaza kubaza kubaza imana kubaza imana iri mu bantu bakuru ubu mutima ariko none hari no gutera intambwe ukajya kubaza uru rubanza ruzagenda rute ruzaduhira ukabaza imana kubaza abantu nibareke ibya rutanga rw'amaboko nk'umupfumu nibakore n'ubushakashatsi mu mateka barebe ko ibyinda guzavuze bitasohoye natwe ubwacu turi urugero rwabyo ngewe nabwiye abantu najye ubwanjye njya gushaka narabajije ntabwo buriya bwo bwa kinyarwanda mwabonye cyangwa n'ubu tukaba twubatse gutyo gusa ntabwo urugo rwiyubaka urugo rugira icyo rwubakiraho rwubakira ku mana niyo twubaka inzu twubakira ku mana yereye iyo nzu inzu ya kinyarwanda wa mutima wa yamfizi sabizeze saba izeze rwose uzajya gusaba izitera noneho sabizeze suzi ko ari umwana w'imana ni umucunguzi ubwo se uragira ngo bigende bite urumva iyo ayo ni amateka uzabihungira heza ashwe ntaho uzi ko iyo muri iyi nzu ya kinyarwanda urabizi iyo tujye kubaka muri kiriya gitabo cy'inkomane wubakira ku mitsindo y'imana yeze niyo mpamvu iteka bagera hariya ku gitabo bakaramya kuko haba ari imana yereje iyo nzu turagira ngo bigende bite none abantu ntibagiye kubakira mu nzu si urugo urugo se rutereje imana urumva ruzashingira kujya uravuga iby'amadini nta kiliziya nimwe ibaho abantu bareba icyigisho twagiranye na Dr. Mwakanyi Professor Nyagayene Dr. Rusa itubakiye ku gisigazwa ku kagufwa kuki k'umutagatifu runaka barakazana gutya bakashyiramo bakubaka ni amateka ariko ikibazo iyo bije muri izo za kiliziya n'insengero ni iki biba mvajuru byaza mu kinyarwanda bikaba ibishitani ibyo bintu wowe wabisobanurira ute cyangwa namwe abadukurikiye bazatubwire mu isi rero y'imico itandukanye mu isi yaho zamatse ibihugu zishaka ko imico imwe imirindi mu gihe ubundi imico yakabaye ihura igasabana nk'uko ndimo kubigisha mbahingera mu mico itandukanye kuko njyewe nize ubumenyi mpuzamico ni byiza ko twebwe nk'abanyarwanda duhagarara ku muco wacu orchestre rero witanje bararirimbye ngo abanyamahanga nibaza n'umuco wabo bazasange natwe uwacu tugenje gute kuko umuco ubuzima bushingiye ku muco ubuzima bushingiye ku muco ni ishuri ridusogongeza ku muco w'abaduciriye inzira kugira ngo tugaruke ku isoko hamwe dushinze imizi y'imibereho yacu ntawe ushidikanya ko umuco wacu ari igicumbi cy'ubukungu tuvomamo ibisubizo ku buzima bwacu bwa buri munsi turabasuje bene imana abari mu rwanda mu no mu rwanda rw'iyo twongeye kubaha ikaze cyane kuri televiziyo yacu kandi yanyu muganga rutanga rw'amaboko turabasuhuje cyane rero ngira ngo muheruka kutubona mu cyigisho cyatambutse twatambukije turi kumwe n'abana twongere rero twagarutse tukaba dusuhuza cyane abari mu Rwanda bari hanze yarwo hirya no hino abanyarwanda abanyamahanga abarundi cyane badukurikira baduha n'ubutumwa butandukanye mwese turabashuhuje nkabagira ngo rero nawe usuhuze abantu murakoze cyane nanjye ndabashuhuje bene imana imana y'u Rwanda ihoranamo tubeho ubuzima bushingiye ku muco kuko umuco ariwo shingiro nk'uko rero injishi abibabwiye
turagarutse n'ibyigisho byacu by'umuryango. Yego. Twababwiye yuko iyi mpeshyi yose kugeza mu muganura tuzaba twiga ibijyanye umuryango by'umwihariko urugo. Kuko burya hari igihe bavuga umuryango ntubyumve neza. Abantu basigaye bitiranya imvugo zo mu zindi ndimi nk'Igifaransa n'Icyongereza bakabyitiranya n'Ikinyarwanda. Yego. Famiye runaka. Famiye rutanga rw'amaboko ntayiriho rwose. Ubu nta famiye rutanga rw'amaboko nkaje iriho. Ariko habaho famiye umuryango. Umuryango wa rutanga rw'amaboko sogokuruza. Yewe ni urugo. Data ni urugo. Kugenda kugeza kwa basogokuruza noneho ni umuryango. Imiryango ikazahura igatanga amoko gakondo. Nibyo ngibyo. Yego. Ubwo rero abantu nibamenye urugo rwo kwa runaka. Tari bya bindi ngo njye n'umuryango wanjye turabashimira. Ari ukuvuga wowe n'umugore n'umwana. N'umwana umwe. Cyangwa ari bo babiri bonyine. Njye n'umuryango wanjye turabashimira. Ntabwo ibyo ari umuryango. Ibyo ni urugo. Urugo. Kubakirwa n'ababyeyi, kubakirwa n'inshuti. Buri gihe baba bashaka kuvuga yuko nyine izo nkehwa ntabwo zihagije. Umuntu n'abandi. Bikeneye ko umuntu aba ari kumwe n'abandi. Ubwo rero niyo mpamvu twashatse cyane kureba ku rugo, kuko n'umuryango mugari kugira ngo bimere neza biba byaturutse nanone kuri rwa rugo uturukaho, ariko narwo urugo ruheshwa n'umuryango. Ubwo rero ntituvuga umuryango, urumva uwo muryango mugari wa basogokuruza. Kuza kwa basogokuru ba data natwe tugakurikiraho. Turibanda rero ku rugo. Yego. Twatangiye ibyigisho bijyanye n'urugo. Ubushize twavuze ku byo abasore bibaza, abasore n'inkumi bibaza kuri iki gihe ku bijyanye no kubaka urugo, uburyo bacibwa intege n'ibigenda bibera mu ngo zigiye zitandukanye. Tugira aho tubicumbikishiriza. None uyu munsi tugiye kurebera hamwe n'iki umuntu yakora kugira ngo azagire urugo rwiza. Nibyo. Nk'uko wari ubivuze twakwibutsa gatoya. Azubaka urugo rwiza. Ubushize wampaye ibibazo bikomeye. Ngira ngo ntibyanarangiye kuko abantu bibaza byinshi. Vuga ibyo abantu bibaza. Si ubundi ndubakira iki? Ubundi se banaka bose nabonye ntibarwubatse ejo bundi, barumazamo kabiri se? Erega n'abari urimo ni ku misonga. Turarwana n'iki? Reka rero njyewe nzibyarira akana. Ubu ni ko wambwiraga bimeze hanze ahangaha. Nzibyarira akana. Reka nako mbanze nishakira amafaranga, nishakira ubuzima. Yego. Nirira ubuzima. Naninezererwa namenye ko nta munezero uri mu ngo, umuntu atazajya kumbuza umunezero wanjye. Reka mbanze ry'ubuzima. Bumareyo. Ni kwa kunda abasore n'inkumi batinda gushaka cyane. Hanyuma naho bigeze nzibyarira akana nkarere. Nzaba narabonye ubushobozi. Undi nishaka nzashake cyangwa ndorere. Oya, rorere kuko ibyo gushaka byo nta nibyo nta niba birimo. Nyumvire. Yego. Nzabana n'inshuti yanjye ko tubyumvikanye muri geto yacu. Yego. Ikibahimo. Hahandi umusore yikodeshereza. Hanyuma nibishoboka tubane, nibidashoboka birorere. Biba ari nko kugerageza ngira ngo mbanze mugerageze. Yego, barebe niba babasha kubana. Usanga twakomeza dukomeze. Kandi nabo ngo bakabibwirana. Wowe niba wumva nta shikani ufite. Mu mvugo z'urubyiruko. Kumva nta wasi nta kibazo. Wowe ngwino tujye twiryohereza banire. Ubwo bagahitamo kubyara cyangwa kutabyara. Nidushimana tuzabyara, tudashimana tuzarorera, tunatandukane cyangwa se ntawukomerekeje undi.
twibane mu mahoro abana bakumva barabikemuye cyane ariko babikemuye rwana ndakubwiza ukuri uti rero urugo rwiza ruracyabaho wabariza urubyiruko urubyiruko mudukurikiye mizero y'u Rwanda Rwanda rw'ejo nyine kuko nimwe ejo h'u Rwanda tari Rwanda rw'ejo nka kwa kundi babonaga abana bazerera ku muhanda nabo nyine bavuga ngo ni Rwanda rw'ejo bavuga ku Rwanda rw'ejo ubwo rurumbije rufite ikibazo ndashaka kubabwira nka Nyagasani Mandwa nkuru y'u Rwanda ndabibabwira ngo umuheto w'injishi turi kumwe kandi w'imyambi mwabonye ingo nziza ziracyariwe iyo ziba zitariho natwe ntabwo tuba turi ahangaha yego twarabibabwiye ntabwo ari ukwinyamatsa nta n'umubumbyi urata imishinga ariko aho tugereye dufite ubuhamya ko urugo rw'u Rwanda ruracyahari kandi runashoboka rushoboka kandi si twe twenyine hari n'abandi aho tuvuka ntabwo twavutse ku biti nkunda gutanga ingero rwose numva tudakwiye guhisha zitari ukugira ukundi twirata ariko niba abantu birata ibibi ibyiza kuki tutabirata cyane erega n'abanyarwanda barivugaga nurese navuga iki imbere ya sogokuru bizigira by'imfizi ugejeje ku myaka 101 akiri kumwe na nyogokuru navuga iki urumva twaje kuvuga waye kuvuga ngo urugo nabwo rubaho navuga iki imbere ya sogokuruza rutanga rw'amaboko umuzimu we najye kumuterekera nte yarashaje ku myaka 104 akiri kumwe na nyogokuruza bene inzu navuga iki imbere ya data imena gitero ubu bageze mu myaka 40 n'ingahe bari kumwe ari isabukuru yo kubanamo cyane yabikomeye imyaka 40 na uri kumwe n'umuntu mwabanye kuva ku munsi wa mbere urambaza ijana abantu bagamiza kuramba imyaka ijana ariko tekereza noneho abantu babanye imyaka ijana iyo bafite imyaka hafi ijana da kuko urumva niba umuntu aramba imyaka 104 ntabwo yashakiye ku myaka 4 yego hafi ariko iyo gihe bashakaga bafite imyaka 16 16 n'itanu n'ine ku mukobwa babaga bakiri batoya mu myaka ariko ku mutima ntubigereranye babaga bakuze n'imiryango ikababa hafi abantu se uzabajya imbere uvuge ngo urugo rwiza ntabwo rubaho ahubwo abantu barutejejwe n'iki byashaga mu zihe nzira niwo warugeje kugira ngo umuntu yubake urugo ruzima amara icyo gihe ngira ngo ariko hari impamvu ubwiza bw'ingo nziza butagaragara nuko hari ingo nyinshi zigenda zisenyuka cyangwa zifite ibibazo abantu bakaba bafite ingero nyinshi mbi ku ngo ziriho ubu ngubu kuko aribyo babona yego ari nabyo bumva urabona kuri social media ziba zihari ku mbuga nkoranyambaga abenshi cyane niba ari umugore uza niba ari umugabo ahanini usanga bavuga ibibazo bahuriye nabyo mu rugo ugasanga rero umuntu nibyo akomeje kumva byagenze gutya ukaba ufite wenda n'ingero z'abaturanyi iki ababyeyi se nabo batandukanye ugasanga umuntu afite ingero nyinshi ibisomwa mu binyamakuru yego z'ibintu bibi ubona bwa kuri YouTube abantu ubona kenshi batanga ingero usanga nyine cyangwa se bavuga ubuhamya usanga ari urugo rubi yahuye narwo umugabo mubi umugore mubi bakabizana byose bakabibwira abantu akaba ari byo bitangazwa ariko ingo nziza usanga dusabe umusanzu ku bantu bubatse neza bajye bazana batanga ubuhamya rwose urwo rumuri rumurikire babandi rwa rubyiruko be guhora babona ko ingo ziriho ubu ari bashobora gutanga uwo musanzu kugira ngo bitabe ibyacu twenyine
nababwiye ko tudapagasiriza kuri zimbuga ushize muranse kavuga ngo musabunge cyangwa murore ariko numva niba tubonye urumuri kuki abantu batarukurikira reka tubashimire abantu mudukurikira hirya no hino mutubwira muti twebwe televiziyo zacu tureba muganga rutanga rw'amaboko kandi ntidukorwa n'isoni zo gufungura icyigisho n'abana bose bari aho ngaho mu ruganiriro kuko bazi ko ikintu cyose kiri buvugirwemo kirabari icy'umuco kuko umuco ari wo shingiro dushimiye cyane hari umubyeyi nabonye watwandikiye ubutumwa kuri WhatsApp yacu y'akazi anyohereza ka video arimo arasakuza n'umwana bagiye kuryama arambwiye aravuga ati ibi ni mwebwe nabyigiyeho umwana rwose amusakuza umwana muto cyane ari umubyeyi w'umugore asakuza umwana rwose ibisakuzo nka bine umwana byica ati binimwe nabyigiye ndabashimira cyane umu rwose turamushimiye n'abandi mujye mutwoherereza muti turabikora gutya haba se atangirwa ibitekerezo zo munsi y'ibyigisho hano kuri YouTube mutubwire namwe ko mubigenze se birabubaka mubigenza mute mubikora bute nibyo yego ukibivuga hano kuri iki cyigisho duheruka gushyiraho urugo rwiza aho tuvuga tuti niba hari irerero rikomeye ishuri ryiza umurage mwiza umwana akeneye kubabyeyi nirwo nurwo rugo nurwo rwiza abantu baragikurikiye cyane batangaho n'ibitekerezo cyane bigiye bitandukanye ndagira ngo mbabwire ko ibitekerezo byanyu turabikurikira turabibona rwose abantu rero kandi turabashimira naya twadutime rwose ducaje kubadushyizeho cyane uyu nguyu aragaragara yitwa kiri ngo sinzi impamvu ariko amazina yanyu y'ikinyarwanda atagaragara ngo ni yuza ngo muganga hari ikintu uvuze ndagikunda cyane nanjye ndi mu bagukurikiye kuva kera ibyigisho bikica kuri TV 10 abantu ni kera cyane gusa nanjye ndi mu bahonotse cyane kubera kugukurikira kandi hari benshi ufasha ndabigushimiye ikindi nkunda uko udusubiza nk'inshuti z'ibyigisho z'akadasohoka Imana y'i Rwanda ihora nawe natwe turishimye ku bwawe mwene Imana we iyo ushyizeho ikiganiro mba nzi ko ngiye kumva ibyo ntashobora kumva ahandi ni ukuri uruhare rwawe ruzibukwa uyu nguyu yitwa umwihariko noneho hari ubutumwa bari bwiza ati ndabashimiye cyane mwebwe myambi njishi na muheto muharane imana ndabakunda uyu ni wa Maria noneho wa mushuti wacu uri mu Budage ati turabakurikiye imana y'i Rwanda ihorana namwe ni inkumi y'imyaka 80 taza kugira ngo ni umuntu woroshye natwe turabakunda uko muri bane warvuze ati ntabwo twari duherutse turi bane n'abantu benshi batanze ibitekerezo ubwo nari nyuzemo gakeya ariko noneho hari n'abagiye basakuza bati sakwe sakwe soma umukecuru wimennye igikoma rero iyo usakuje wowe ntabwo wisubiza ahubwo igisakuzo cyawe kirekeraho undi muntu akaza akakica yakinanirwa akagitanga ukurikiyeho akakica uyu muco ni muwibuke muzirikane ahangaha ubwo wenda ntabwo mbashije gusoma ubutumwa bwa buri muntu kubw'igihe dufite kugira ngo dutambutse ikindi cyigisho ariko birerekana ko abantu baradukurikiye bari kumwe natwe nsanze nabo yashyizeho udutima dutanu akadogo gahire Imana y'i Rwanda ihorana nawe buriya ibyo bintu tubiziranyeho iyo tuvuze dutima dutanu abari ka kadogo twibutse abantu ko buri gihe abantu bahora babaza ngo kadogo ni iki ubu rero reka dusabe abantu badukurikiye rwose bumva bubatse kandi babikomeyemo n'Imana y'i Rwanda ikabubakira
uwashaka kuduha ni inkuru gero rufatika rw'inzira banyuzemo rw'icyo bubakiyeho rw'ibanga barusha abandi by'umwihariko abantu bakuru hari n'ababa bakirugeramo hadashize igihe kinini kuko abantu barakubwira bati burya munezerwa cyagiye mu gihe cyo kwifotoza atari ku ijoro rya mbere biba ari ibindi bibazo biba byatangiye kuvuka batangira kuvugana nabi akira abageni yego ati cyahangwa biheruka mu kwezi kwa buki abantu kongera kugira akantu k'agatekerezo k'ineza n'urukundo n'ubuhoro ni ikibazo aho ahakiri akanyenyeretso k'i Rwanda mutwandikire mugeze kuri imiyoboro yacu ya WhatsApp munyuze kuri Facebook page urubuga rwa Facebook muganga rutanga rw'amaboko kuri Twitter kuri Instagram ariko cyane cyane ibyiza kuri ibi bintu by'urugo hamagara uhamagare kuri 078 51 41 77 yego cyangwa utwandikire kuri WhatsApp yiwo muyoboro cyangwa kuri 073 30 90 43 aho ni WhatsApp gusa umuyoboro wanyuma mvuze ni WhatsApp gusa ni muhamagara hanyuma utubwire uti twebwe turashaka kubaha rwose ikintu cy'urumuri rukibona rw'u Rwanda kubijyanye n'urugo kugira ngo bifashe n'abandi ko hari ababyigiraho tuzahaguruka niba ngombwa tuze kubarebaho muri mu rugo rwanjye niba mwebwe bibagoye kugira ngo muze mudusange hano mu bicumbi kwakeje tuba turi kumwe n'injishi guhagurukira icyarimwe ntabwo biba byoroshye narabibabwiye ibintu kugira ngo tubikore ni umuhamagaro ntabwo ari akazi bibaye akazi wasanga ari akazi kadakunda deneho rero ku kibazo cy'uyu munsi ariko ubwo urubyiruko ndatekereza ko n'icyo cyongera kubarema agatima cyane ese abakurikije inama twababwiye zo gusakuza abana buri mugoroba bagiye kuryama zo kubacira imigani mwabonye ntacyo bihindura niyo bitahindura ikindi bizahindura gusabana kwanyu niki gitaramo cyaberagaho kandi uko abantu basabana burya erega ni kureba n'umuntu ukavuga utari ko hawiyanduje ni ukuvuga ikitagenze neza ukamuhanagura ese ubwo utu tuvuta twagufashe ma ese ize ese abantu bakarebana n'akana ko mu jisho ariko uzasanga ababyeyi bataza abana yego uzasanga abana bataza ababyeyi umubyeyi akirirwa ku kazi yataha akanyura aho afata akantu ko kunywa agacupa akaza gutaha igice ku kinishye ejo akazinduka agenda abana nabo bazinduka bajya ku mashuri gutyo banyuranamo ubwo kandi n'umugabo n'umugore niko bimeze igitaramo mu muryango kirakenewe hanyuma bikongeraho no gufungura intekerezo z'abana ibijyanye n'imbonezabitekerezo ibijyanye no gushyira mu gaciro ibijyanye no kwibaza ihurizo kandi ugashaka n'igisubizo kuko sakwe ni ugusoma cyane urubyiruko rero ni muremwe agatima kandi ku cyinjisho yabajije ati se abadafite ababyeyi ngo babereke iyo nzira bagire bate turi hano nanone nk'ababyeyi banyu nta mubyeyi umwe naho ibintu byapfiriye umuntu aravuga ngo menye umwana wawe nanjye menye uwanjye ntabwo bibaho umwana si uw'umwe noneho rero uti byaca mu zihe nzira kugira ngo umuntu yubake urugo ruzima ni birebire ntabwo twabimarayo ariko kuko dushaka kujya tugira ibyigisho bigufi mu gihe kugira ngo bitabarambira cyane uko bishoboka icyigisho kugira ngo kizumvikane neza bidusaba ko ingingo tugenda tuyiha akanya gato gatoya ariko tukayisesenguraho reka turebere ku mateka byagendaga bite kugira ngo urugo ruzima abantu barwubake uzi uko byagendaga reka nze nk'umushakashatsi iyo usomye igitabo cya Bigira Umwami cyitwa imihango n'imigenzo n'imiziririzo yerekeye abantu bazima n'abandi bantu bazima
urabibona kubijyanye n'umuhango w'ubukwe. Ntabwo rero bitangira ari ubukwe. Ashwe. Oya, bitangira kera, kera mu miryango. Abantu babana. Bakamenyana bakagira bate. Abantu nibibuke ikigisho twigeze kwigisha ahari nzanakiro banuramo tugakate ari akantu gatoya tugahe abantu kugira ngo uzabifashamo amakondo atandatu inzira yo kurushinga inyuramo kubaho kubana kumenyana kumvana kwiyumvanamo kubanamo mu kubaho rero abantu baramenyana ariko kumenyana ntibihagije abanyarwanda hari ikintu cyambere bakora numva ari cyo cyaba umutwe w'iki kigisho cy'uyu munsi kubaza imana kubaza imana imana nyambere mu buzima bw'urugo urese ubwo urugo nirwo nicyo rwakabaye rwubashye aho cyane cyane imana mbere na mbere rwose gatsinda no mu birango bitatu by'ingenzi umuco w'u Rwanda wubakiyeho ni imana n'inka n'ingoma imana iri hejuru ya byose ni rugira rugize amajya n'amaza ni rurema abantu n'ibintu nina y'ibirebere rikabyitaho yitwa iri hose niyo twagira tutayifite n'umungu ntacyo twageraho abanyarwanda rero barabimenye bamenya yuko urugo atari igitekerezo cy'umuntu atari umushinga w'umuntu ahubwo ko ni umushinga w'Imana niyo mpamvu iyo haje ibyo bijyanye no kubaka urugo umubyeyi arahaguruka nta nubwo ari umwana wihagurukira keretse iby'ubu by'amabura kindi usanga umwana azi ibyo kubaza umubyeyi we atabizi atanabyitayeho iki ni ikibazo ibyo mbabwira ni amateka ntabwo ari ibya rutanga rw'amaboko rw'umupfumu narabibabwiye ko ntiyamamaza ngo mu ndavuze nta n'umupfumu burya mu kinyarwanda bugeze wiyamamaza yamamazwa n'ibyo akora akaba ari byo bituma abantu bamubungira bakajya kumushaka noneho rero mu kinyarwanda umubyeyi akamenya ko umwana we ageze igihe cyo kuba yashaka kuko aramubona mu bitekerezo bamutekereye itabi itabi bakabona yuko igihe kigeze akuze ari umuntu wo kwirengera ibitekerezo bye ntabwo umuntu yapfaga kunywa itabi uko abonye itabi ntabwo ari ikiyobyabwenge mu kinyarwanda itabi ni ikimenyetso cy'uko ukuze ugiye kujya wirengera ingaruka z'ibitekerezo byawe yuko bagutekereraga itabi wasoma umwotsi wa mbere wagukora bati umuntu mukuru akagutongera ati ubwo rero urakira ariko niko ugiye kujya ukorwa n'ibitekerezo byawe uko utumuye umwotsi ntawe ugutumuriye noneho ukagukora niko ibitekerezo ibyo ukora ibiki bigiye kujya bigukora wowe wenyine ntawe uzongera guhamagara so ntawe uzongera guhamagara so wanyu ntawe uzongera guhamagara yo koroma ni wowe ubwo rero ukamenya ko ugiye guhagarara ikigabo cyane urumva icyo kunywa itabi byari cyo ubu se turetse n'ibyo urubyiruko badukurikiye bishwe n'amatabi bagiye kunywa itabi kuri ubwo buryo ntekereza ni nayo mpamvu urimo kubica ubuzima ntabwo dushishikariza kunywa itabi kuko rishobora kwangiza ibihaha ariko umuntu atinya igituma abakurambere bacu baranywaga itabi ry'ibikamba abo basaza bose bagasaza kuri iyo myaka ijana n'ingahe ntagire n'ikibazo na kimwe hanyuma uyu munsi wa none ku myaka 20, 18, 16 ugasanga umwana apfuye yishwe n'ibihaha by'itabi n'inzoga zidashinga twebwe turinywera inturire n'amazi n'amasaka zomaho karyohe ubwo se wowe urajya kunywa ibintu utazi niyo bikorerwa uzaruvaruka se uzabikira se abanyarwanda rero agahaguruka akajya kubariza umwana we akajya kubaza imana yego ariko se birumvikana ko ari uko byabaga bimeze ariko se kuri iki gihe kuri iki gihe hari abari mu madini atandukanye cyangwa se hari n'utaba mu idini akavuga ati se kuba nta mpamvu yo kuraguza nabikora gute kundi hari abasenga nabazakubwira ko yakwiyambaza imana
ukomurusyo ukomene ingasire none se kwiyabaza imana rayi yabaje bwo oya bwo nyine niba rusenga azasenga imana simbi bujije nje bo ndakubwire nk'umunyamateka izindi nzira abantu bahisemo nazo bwose haruwo mbujije niba bikora bigakunda uko abantu babyita kubaza imana akavuga ngo ngewe ndahagurutse ngiye kubaza umuhanuzi wanjye siko babita yego umurokora ashobora kubwira ko yeretswe nakibazo muri korale baranahari baranahari rwose babyerekwa bikaba ngenda bikubwira nk'umushakashatsi nza abantu benshi rwose tujye tunaragurira ahanga mu bicumbi ndagiye ndagurira igihe kinini akaza indaguzi kamurasa yuko ajya abona ibintu kandi bikaba akabibonera abantu kandi bikaba ati nibyo rwose ati rego jyewe ibyo mba ndi mu masengesho wasenga wagira ariko uwo ni umwuka w'abakurambere banyu ukuzaho mu buryo utazi uwo muntu nkamubwira nti ariko ibyo wigira byose ni indaguzi umutwe ziri mu gisekuru cyanyu burya rero indaguzi umutwe aho ziri hose ureke izi ndaguzi z'umurage z'ibicumbi zirakora yego zirakora cyane rwose hari n'abantu bavuga ngo ntabavuga butumwa mu madini bageze gute uzasanga ari n'abantu b'inyangamugayo basengera abantu bagira bati bikaba ni abantu bafite umurage w'imiryango mu buryo bazi cyangwa batazi amaherezo ababigerageje bakaraguza batigiza kuko baza ntabazi nabo batanze ariko ndaguze kabarasa kandi ibyo bibarashe ugasanga nibyo ingorane z'abantu b'indaguze umutwe ahanini usanga bagirira abandi umumaro ariko bo ntibagire icyo bigezaho kubera yuko batagize umuterekero ujyanye na ya miryango yabo ubwo rero ntabwo iki turaje ishinga hano muri iki cyigisho ari ukurarikira abantu ngo nibaraguze banze bakunze kuko wenda umuntu ntafite iyo myizere ariko twe turashaka ko yubaka urugo ruzima nabaza imana uko abyumva yego uko abyizera uko yumva ko bimukorera wabajije imana ndumva ibyo biri bifasha abantu birabafasha koko niba bibafasha nta kibazo ariko nanone tuzi izindi ngero ku ruhande z'abantu bitwa ngo bagiye kubaza imana bakahakura izindi mbwa ziruka nicyo kibazo bakabeshywa bakagira bate bireze mu madini gira utyo biragenda gutyo urahita ubona umugore mwiza urabona umugabo mwiza hanyuma se amaherezo akaba yari ntibasoza barira yo kwarika abantu bajya banashishoza ubwo tuvuze izo mpande zombi kuko ubuzima ni umweru n'umukara iyo uri umushakashatsi ntabwo ubogamira ku kintu kimwe ngo kuko njyewe nkomeye ku ndagu hano nkaba ari izo neza ngo rekane kuvuga muri uyu mukara hano umukara n'umweru bifitanye isano kandi byose biruzuzanya imana yo ntaho itari iri hose baza imana noneho kubyumva uko ubyizera ariko njyewe nk'umwigisha w'ubuzima bushingiye ku muco ndakubwira uko abanyarwanda babazaga agahaguruka rero ubwo icyo ndibaza ko urwo rwijije ndukuyeho reka njyewe nikomereza icyigisho cyanjye cy'umuco n'amateka n'ubuzima bushingiye ku muco uko biri agahaguruka akajya ku mupfumu umupfumu ni umuhagararizi w'imana mu bantu ku isi yose nta mana itagira abapfumu nusoma no muri izo bibiliya abantu bavuga baravuga ngo jya kubaza abamenya umwami akajya kubaza abamenya umukecuru umubyeyi runaka akajya kubaza abamenya akabwira umugaragu we ati aburahamu abwira umugaragu we ati ngiye kuzapfa nzagira gute uramenye usezeranye yuko utazashakira umwana wanjye mu banyamahanga bivuze ngo no gushaka abantu mudahuje imico nabyo bishobora kuba kimwe mu ngorane zatuma utubaka ngo uremye kuko umuco w'abantu urabarema ukamenya ngo aba bantu bitwara batya iyo bageze mu kibazo iki n'iki babigenza batya barya batya banywa batya ibi ntibabigira bambara batya kandi ibyo biri mu bibanisha abantu cyangwa nabyo bikabatanya baganira batya hari uwo uzaganira ugira ngo uratera urwenya ati ubwo se ushatse kuvuga iki abyumva ukundi kubera ko mutamenyanye n'imico yanyu idahuye nashaka kukwereka yuko mu isi yose nta bana yabayeho itagira bavuga muri rusange ngo ni abahanuzi ariko ubundi mu kinyarwanda habagaho abapfumu hakabaho n'abahanuzi n'ubu baracyariho abahanuzi n'abaraguzi b'umutwe abapfumu
n'abantu bafite indagu z'ibyo baraguze akaraguza impinga runaka nicyo bita impinga akaba araguza inzogera mu rugero sibyo akaba araguza inzuzi akaba araguza urugimbu akaba araguza inkoko akaba afite inkoni y'ubutware akaba agize ati izo nizo bita impinga yego noneho rero akaba n'umuntu gusa muhura akakureba nibo bari bo mu nsengera ababikora bikaba mutaziranye rwose ntabwo ugomba gufata ibintu byose ngo ubihindure ibinyoma oya hariho abantu nabo batazi ibibakoresha ariko kuko nyine ariyo miyobokere bakuriyemo y'Imana ubundi nta n'uyoboka Imana noneho bakavuga bati ni Imana nyine kandi koko bari Imana ibikorera muri bo ariko mu buryo batazi hanyuma rero mfumurira ndebera umwana wanjye ageze igihe cyo gushaka muhungu wanjye mukobwa wanjye dore yabuze urushako dore yabuze urubyaro ariko turavuga ku by'urushako ni igiki kibitera kuba atabona abamushaka ngo ni umukobwa yaragumiwe ndebera mfumurira ndebera aho nabona uyu muhungu wanjye giye gushakira kwa naka uyu muryango tuzawohereza Imana yeze rero ntago bavuga ngo umupfumu naka wagaragaje ibi oya ntago ibintu ari by'umupfumu naka ntabwo ari bya rutangirwamo uko niba ari waragujeho cyangwa undi ni Imana ni nayo mpamvu bavuga ngo Imana yeze cyangwa Imana yirabuye Imana yagaragaje ko nta kibazo nta matega arimo mujye mbere ariko muri uko kujya mbere mukeneye wenda imihamuro mukeneye imitsindo izabatsindira akabi muri urwo rugendo ukeneye se kwireherezaho uyu muntu mukabarambagiza bakaraguriza n'umuranga muranga ni ukuvuga ngo mbere yo kurangirwa n'umuntu umuntu abaza Imana akabaza Imana mu muryango atekereza ntabwo ariko akunda umuntu yicara ngo Mana ngo uzampe umuntu dukwiranye ntabwo ari uko byagendaga rwose ureba umuryango niko Imana yaguhereye ubwenge ukawumenya imiryango ikamenyana kandi si wowe muhungu ureba ni umubyeyi wawurebaga noneho ubu rero wawimenyeye nawo ntiwawumenye wimenyeye umuntu barakubaza bati se wowe shaka urashaka kwande wande babake ati ntabyo uzi ntabyo rero ndi bumenye rutanga rw'amaboko kuba ugiye kuraguza ntuvuge ibyo ngibyo ngo utange ubwo bukanda ntakiri bugaragara niba binagaragara biraza ibice bice bagutuma ibindi zana ibi ngibi zana ibi ngibi usange ugiye no guhora mu nzira kandi bitari ngombwa abantu bakwiye kumenyana nk'imiryango ariko icyo navugaga ukamenya umuryango ukajya kuwubariza Imana yawereza mugakomeza itawereza harimo amatega mukagomba kubona intsinzi itaboneka ukajya ahandi ntacyo wabihindura ukabariza umuranga niho nari ngeze wenda aba ari naho nza gupfundikira abantu babariza ukabariza umuranga ni ukuvuga ko atari umuntu uwo ari we wese ushobora kukurangira umuntu ukurangira ni umuntu uri mu mwuka w'Imana ni umuntu uhagaze mu cyimbo cy'Imana ni umubyeyi wawe wa kabiri uyu muranga abakomeye n'ikindi gihe niyo havutse ibibazo mu ngo aza mu mwanya w'Imana kuko aravuga ati ni njye wahuje aba bantu nabo bakamwiyambaza ko ari wowe waduhuje n'iki waduhurije si ubundi ko wabonaga tutazahuza wowe waduhurizaga iki urubanza rukaba rushyikirijwe abakuru namwe mugahama hamwe rero bakaruca uko baruciye mukabyemera ubusa abantu baracyagira ababahana urambaza ibyo kubaka urugo rwiza ngira ngo baranga bariho ni hari ibyitwa ngo pasi ni iki rero pasi ni iki ni wowe ubivuze yego biruka mu burungano vuba ni kwa kundi wenda ushobora hari igihe nk'umuntu aba yarakundanye n'umuntu kubera ko tutagikundana nka moha mugenzi wanjye w'inshuti yanjye ariko muri iyo mikundanire yanyu mwarekeye iki gukundana kibumva kiba gihari hanyuma se muri iyo mikundanire twananiranywe nka guhunda imuntu cyangwa se akaba ari umuntu muzi ibyo wananiwe rero nibyo uha abandi yego w'inshuti bisanzwe wangiza ukamuha inshuti yawe hari ikindi rero na urubyiruko rwambwiye cyitwa pasi ubwo nari nkurikirana kuri ibi ngibi kugira ngo mbyibazemo umushakashatsi urubyiruko muri ya mibanire wahoze umbwira cyangwa no mu kigisho cy'ubushize wakomojeho
bajya kwibanira bakiryohereza cyane niyo mvugo bakoresha kwiryohereza ubwo urumva ibyo bagira bagira nk'ibyo abagabo n'abagore bagirana kandi igihe kitaragera ibyo rero byitwa gusukongera amata kandi amata ntasogongera hanyuma bamara gushira namubuntu kumara namubuntu yaraguhaze kaguta naho mu gihuriye yewe ibyo twagize byaragizwe reka rwose twe guhemukirana na mugenzi wanjye cyakora ndagushimira pe waranyohereje nagirira kuryoheje twararyoheje reka rero wigirira imu yawe nzira nanjye nigire mu yawe nzira cyakora nimbona umuntu nzamuguha tu nawe nimbona umuntu uzamumpasa uzamumpasa ngo nibyo bita pasa kama pasa rero nzira rero iyo mijogorore muhanye ubwo se noneho ko nababwiye kubijyanye no kurongora na kababwira yuko iyo urongoranye n'umuntu aba ariko abakugiye mu ntekerezo nawe ukamujyamo abo bantu bose wibitsemo igihe wongeye gusubira muri uwo musabano ko bazagaruka mu bijyanye n'intekerezo byo bita image mentale iyi mudasobwa ntabwo isobwa ihita itangira kugereranya umuhuro n'undi cyane aho byabaga bimeze bitya aho ibyo bishusho byose bikakuzengurukamo nibwo ujya kubona ugasanga rero no mu byo kubaka urugo abantu barananiranwe barabyina amanyurane umwe aragira vuba arihuta cyane undi byamunaniye nta n'agatege nta kabaraga nta gajyuye undi bakabyina amanyurane ejo hakavamo gucana inyuma bakongera bakajya gusubira hahandi niho bakubwira ngo aho yanyuze ntihanyura urwango bivuze ngo ni ibintu abanyarwanda batapfaga kugeza gute gukinisha none se nidutaka rero ngo rubyiruko ingo nziza ngo zirihe dukwiye no kureba turimo kunyura mu zihe nzira kugira ngo tuzigereho bantu bakuru namwe mudukurikiye nimuzirikane ko uru rubyiruko murimo kwangiza ubwo ndavuga abantu bitwa ko ari bakuru mu myaka wenda banubatse n'abagabo n'abagore ariko ahubwo bigomba ututwana dutoya tutaranubaka agakobwa keza kabari uko umugabo ufite amafaranga umugore mwiza nawe uwo ari we wese aba yarashatse cyangwa umukobwa akaba ari umuntu umeze atyo ubwo se murumva mutarimo kuyisenya ejo se abana banyu bazashaka abandi abuzukuru banyu bazashaka abandi mwamaze kumaramo ubuntu uzasanga rero umwana agiye gusangira umugore na se umukobwa asangire umugabo na nyina ibyo se ni ibintu by'u Rwanda ariko hari n'ibintu niyo utabigirira kugira ngo wubake urugo ruzima wabigirira kugira ngo nawe ube umuntu muzima muri wowe wihesheje agaciro urumva rero mbere na mbere ikintu cyabanzaga ni Imana kandi Imana iri mu bintu ibyo bintu byose ntabwo bizamo izo nzira zose zo kuyobagurika ntabwo zizamo uwo mwijima nirwo rwijiji ntabwo bizamo nibije bireyuka kuko barakubwira ngo insinzi se ni iyihe niba harimo amateka zandaguze igatanga insinzi kubaza Imana mu ncamake kuvuga ngo mu muco wacu mu kinyarwanda iby'i Rwanda i Rwanda kandi ni mutima iby'i Rwanda ni ibitajorwa ibyo utabonamo mugaya na muto nuko kubaka urugo ruzima ntabwo ari umushinga kubaka urugo ndetse ntabwo ari umushinga w'umuntu urugo si urukinirwamo urugo ni umushinga w'Imana ubwayo niyo mpamvu ari yibazwa rero ko uyu mushinga ari uwawe Imana y'i Rwanda butwereze turuge turorere iyi miryango izahura ntizahuza noneho ukabona ukajya mbere cyangwa ntujye mbere uyu muntu azaturangira umuntu muzima cyangwa nawe ni igice cya micaca noneho undi muntu rero wabarizwaga ni umukwe mukuru umukwe mukuru wa wundi ujya gusaba cyangwa agasabwa aba bantu nibo bakomeza kuba hafi y'ingo n'umushingira iyo ugize amahirwe uwakurangiye akaba yaba n'umu w'igitsina gore ashobora no kukubera n'umushyingiro abo bantu ngaho bantu mwese mwubatse ingo nimusubize amaso inyuma mumbwire abo bantu mufite abari we mumbwire n'icyo babamarira ikibazo kibaye cyavutse mu rugo rwanyu nako ahubwo iyo kivutse kuko biravuka nababwiye ko nta rugo rubura
ibibazo cyane niba munaniwe kubyikemurira niba nde mwakwiyambaza aho ngaho urumva rero ko kubaza imana byari ngombwa cyane kuko imana ikwereka ko umuntu ari umuntu muzima w'i Rwanda w'umutima azaguha n'umuntu w'umutima rero ubwo ibyo bya pasi byo nibiveho ntabwo ari ibintu by'i Rwanda nge uko mbyumva keretse niba hari ikindi kiza mubibonamo nkuko mwagiye muduha ibisakuzo igihe twasakuzaga naha mujye hatangirwa ibitekerezo abantu batubwira batari ko wowe wamenye pasi uruhande rumwe dururundi rwiza rwayo yego nange ndashaka kwiga rwose turigana namwe ndi kumwe n'injishi hano nuko rero kubijyanye no kubaza imana ingingo ya mbere intambwe n'ubu niko bigenda reka dufite ingero z'abantu nabo bagiye bubaga babajije imana kandi bigakunda kandi kujye kubaza imana ntabwo ari uko ibintu byakuyobeye umuntu abaza imana nyine hakiri kare ukabikurana bikaba ubuzima bwawe ababyeyi bakabariza abana ikintu rero kimbabaza nkunda no kubwira ababyeyi bakuru iyo baje kuraguza cyangwa abakobwa bagumiwe n'iki ndabwira ariko kuki mutegereza ko ibintu bibanza kuba bibi akaba aribwo muzi rwose umuntu akaza kubariza urushako kandi afite imyaka 40 n'ingahe n'umunani uwo muntu ko agiye gucura ubyaro cyangwa ko yaruciye arashaka ngo azagira ati kari ko gushaka ari ukubyara umubyeyi akibutsa kujya kubariza umwana we amazi yarenze inkombe bombi bafite imvi umuntu uzajya gushaka uwo muntu azavaye ikibazo abanyarwanda rero ngo ndaragura sindema ndaragura sindoga sijya bateje ibyo bibazo ariko se nange urema ibisubizo imana yera cyangwa ikirabura niyigaragaza ibintu uko biri none mwabajije hakiri kare ikindi nongera gupfundikiraho wenda bariho mpfundikira hanyuma ngo usubize ijambo ryo n'ubundi ufite ryo kuyobora iki kigisho ikindi nuko kubaza kuri kwinshi iyo bavuga kubaza imana y'i Rwanda iba no mu bantu bakuru bose niyo mpamvu iteka bavuga ngo nakuriya si umuntu n'imana y'i Rwanda igeze ite yigendera noneho wowe musore cyangwa umukobwa niba wikundaniye n'umuntu n'imiryango mukamutarashatse ko ibijyamo rero ngo mumenyeneye mu mashuri mugira gute ntawe ubyanze wenda ni naho igihe kigeze ariko mwagiyemo fasha imiryango kumenyana murebe ko niyumvanamo kuko ntimuzabana mwenyine nk'agati gakokoye mwabajije se ababyeyi muti nako uyu nguyu mumubona mute aho mwamuboneye mwabajije se abantu bakuru bazi iyo miryango uriya mukobwa ntamubwoza uriya mukobwa uriya muryango mubona mute hanyuma bazi uriya mukobwa mumuzi mute kubaza byose ni ukubaza imana ishobora no kuvugira muri uwo muntu ahubwo atari ku uyu muntu uyu mukobwa agewe ndamuzi wenda atari na mukuru cyane twariganye ku kigo cy'ishuranaha muri sogonderi rwose kewe nawe babona ukuntu yahindutse muri kaminuza ariko ubundi muri sogonderi njyewe uko muzi muzi ari imiguruko muzi ari ingurukira muzi ari umuntu wihabara muzi ari umusore umeze atya muzi ari umuntu uko ukorakora Rugamba Cyprien rero ati umusore w'ukuboko kurekure uwo jyo zinukwa umukobwa udakora umweyo ubwo kubijyanye n'isuku n'iki nizongero yatangaga uramenye wa wundi ugira ati natya iyo ndirimbo muzayireba ubaza kubaza kubaza imana kubaza imana iri mu bantu bakuru ubu mutima ariko noneho hari no gutera intambwe ukajya kubaza uru rubanza ruzagenda rute ruzaduhira ukabaza imana kubaza abantu nibareke ibya rutanga rw'amaboko nk'umupfumu nibakore n'ubushakashatsi mu mateka barebe ko iby'indagu zavuze bitasoye natwe ubwacu turi urugero rwabyo njyewe nabwiye abantu nanjye ubwanjye njya gushaka narabajije
ntabwo buriya bakobwa kinyarwanda mwabonye cyangwa n'ubu tukaba twubatse gutyo gusa ntabwo urugo rwiyubaka urugo rugira icyo rwubakiraho rwubakira ku mana niyo twubaka inzu twubakira ku mana yereye iyo nzu inzu ya kinyarwanda wa mutima wa yamfizi yasabizeze sabizeze saba izeze rwose uzajya gusaba izitera noneho sabizeze suzi ko ari umwana w'imana ni umucunguzi ubwo se uragira ngo bigende bite urumva iyo ayo ni amateka uzabihungira heza ashwe ntaho uzi ko iyo muri iyi nzu ya kinyarwanda urabizi iyo tujye kubaka muri kiriya gitabo cy'inkomane wubakira ku mitsindo y'imana yeze niyo mpamvu iteka bagera hariya ku gitabo bakaramya kuko haba ari imana yereje iyo nzu turagira ngo bigende bite none abantu ntibagiye kubakira mu nzu si urugo urugo se rutereje imana urumva ruzashingira kujya uravuga iby'amadini nta kiliziya nimwe ibaho abantu bareba icyigisho twagiranye na Dr. Muhakanyi Professor Nyagayene Dr. Rusa itubakiye ku gisigazwa ku kagufwa kuki k'umutagatifu runaka barakazana gutya bakashyiramo bakubaka ni amateka ariko ikibazo iyo bije muri izo za kiliziya n'insengero ni iki biba mvajuru byaza mu kinyarwanda bikaba ibishitani ibyo bintu wowe wabisobanurira ute cyangwa namwe abadukurikiye bazatubwire mu isi rero y'imico itandukanye mu isi yaho zamatse ibihugu zishaka ko imico imwe imira indi mu gihe ubundi imico yakabaye ihura igasabana nk'uko ndimo kubigisha mbahingera mu mico itandukanye kuko njyewe nize ubumenyi mpuzamico ni byiza ko twebwe nk'abanyarwanda duhagarara ku muco wacu orchestre rero witanje bararirimbye ngo abanyamahanga nibazana umuco wabo bazasange natwe wacu tugenje gute kuko umuco ari wo shingiro ka turi aho dusoreza dushimiye cyane abantu badukurikiye ndatekereza ko basobanukiwe tubonye ko urugo rwiza rukwiye kubakira ku mana cyane uko waba umeze kose aho waba uri hose icyo waba wizera cyose uko ubyumva kose uko waba ubyumva kose ukwiye kubakira ku mana mbere ya byose ibindi bikaze nyuma turabashimiye cyane rero kandi nawe ndagushimiye ndatekereza ko abantu bakomeza kuryoherwa n'ibyigisho tuzajya duhora tubabwira kuko ntitwabimarayo umunsi umwe ariko gahoro gahoro tuzajya tugenda twongera twiga dushimiye cyane rero mwebwe mwese mwadukurikiye mukomeze mukande kuri subscribe cyangwa se mwiyandikishe mukunde ibyigisho byacu mubisangize n'abandi bakomeze kumenya iby'umuco wacu ku bakeneye gahunda zitandukanye zo kutugana mu bicumbi ubukerarugendo bushingiye ku muco ubushakashatsi bushingiye ku muco gusaba gahunda zo kwivuza kugira gute muvunyishe kuri imiyoboro yo mu bicumbi 0781 51 41 72 0725 5312 iyo mirongo irahamagarwa ariko uwa mbere wa MTN uri no kuri WhatsApp hanyuma 0733 090 143 uwo murongo wo usubizwa na muganga rutanga rw'amaboko kuri WhatsApp gusa mudukurikire ku mbuga zacu Facebook, YouTube, Instagram, hose na X ni muganga rutanga rw'amaboko. Muduhe ibitekerezo kandi abakomeza kuduha ibitekerezo ababisangiza abandi, ababishyira kuri mbonwa zanyu statut turabibona turabibashimira cyane. Abo tubona n'abo tutabona kandi mutubwira ko hari ibyo bibahinduraho. Nimukomeze rero umwoye gukura mu rugi. Ubutaha ko twabwiye ko ari ibyigisho bikomeza tuzareba ni gute warambagiza umuntu muzima muzubakana bikaramba hagati aho abafite ubuhamya badusangiza bw'ingo nzima z'i Rwanda batwandikire batubwire twiteguye ubundi dukunda kwigisha twebwe ibyo twanyuzemo ariko nawe niba wumva uhagaze mu byo urimo ukaba ubona ko utajahagurika kubera ko icyo twanganiye iki ngiki twanga ko umuntu ejo atubwira ibintu nk'ubirimo ejo tukumva ngo yabivuyemo
none se nkagatanye duhora tubona cyane kandi abantu bari bameze neza ariko kuko nacyo bubakiye tutazi n'urufatiro rw'ibyo bubakiyeho niyo mpamvu twirinda kubashyira ku karubanda cyane twebwe twahisemo kugiye ku karubanda atari uwundi mwirata uwundi ariko dufite icyo twirata turirata Imana y'i Rwanda turirata abakurambere bacu bazima bacu batazima turirata imiryango turirata inshuti turirata abavandimwe turirata abazimya muriro kandi namwe uko tubavuze nabandi mudukurikiye nabazadukurikira kubwa ijambo ryanyu mugenda mubibasangiza turabasabira ngo Imana y'i Rwanda ibafashe iyo nabazimu bacu batazima imizi yacu aho dushinze imizi mushingishwe intege mwubake muremye mwishyuke nka wa mwishywa twubakiraho turongoza muremye Imana y'i Rwanda ihorana namwe ubuzima bushingiye ku muco ubuzima bushingiye ku muco ni ishuri ridusogongeza ku muco w'abaduciriye inzira kugira ngo tugaruke ku isoko hamwe dushinze imizi y'imibereho yacu nta ushidikanya ku muco wacu ari igicumbi cy'ubukungu tuvomamo ibisubizo ku buzima bwacu bwa buri munsi ahari uzumva ubutumwa butandukanye n'ubundi uzumva umwuka w'ubuntu wongeye kugaruka muri wowe uzongera kumva icyo kuba umuntu w'i Rwanda aricyo uzongera kumva iki kintu cy'i Rwanda aricyo iby'imbuto nkuru z'u Rwanda abantu barinda ubuzima bwabo uburo amasaka isogi n'inzuzi kurikira ibyigisho maze ukiranuke n'ibikubuza amahwemo nta muntu uratugana avuga ngo yagize ikibazo cy'amaruzi uko yabameze kose bibi biryano bibi bitegano bibi bitongerano bibi bihuherano ngo maze ntitumenye uko tumugenza oya ni ukuri namaze imyaka ibiri mva mfite n'ikibazo cy'umutwe ukomeye n'umugongo ariko ubundi muzima rwose amavuriro yose narayirukanse ngarutse mu by'iwacu nisanga nkizi cyago nari nibaza rero ko urugendo rutanga rw'amaboko yakoze ari ukubanza kumenya ikibimutera ubuvuzi twatangije ni ubuvuzi buvura umuntu uko yakabaye wese nyuma y'igisobanuro gishya cy'umuntu kuko nasanze abakurambere bacu bari bazi umuntu no kurusha twebwe tuvuga ngo twaramwize bakamenya imigenzo bari bukore kugira ngo babe bamuremye mu ntekerezo mu mwuka we mu mubiri we abameze neza ndavuga ngo umuntu ninde atandukanye ubugira kabiri bwa mbere na ubwe kuko ni nyabutatu agizwe n'umwuka intekerezo n'umubiri iyo umugabane umwe wakozweho umuntu uko yakabaye wese aba yakozweho bwa kabiri umuntu ninde atandukanywa n'umuco muzumva ko mu buzima burya nta kibazo kitagira igisubizo bagaragaje ko nta buganga butagira ubuganga huzi nta bisare bitagira amasubyo nta joro ridacya nta maroza atagira ikirogora nta kuzinga kutagira kuzingura nta kibazo na kimwe kitagira igisubizo nabigaragaje mu mabara makuru y'u Rwanda umweru n'umukara ibyigisho by'ubuzima bushingiye ku muco mubigezweho n'ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco aho muba muri kumwe n'umwigisha w'ubuzima bushingiye ku muco muganga rutanga rw'amaboko uyu akaba ari inzobere mu muco amateka imboneza bitekerezo hariyo filozofia n'ubuzima bwa muntu bushingiye ku myizerere imyumvire imitekerereze imyitwarire ndetse n'imigirire yabona ni mutoza abana bacu ubuzima bushingiye ku muco abantu nibongere bagaruke baba abantu b'i Rwanda bagarura ubuntu muri bo umwanzuro umucyarumurage twazigiwe n'abakuru